Buhaye kaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza. Nizere yuko umeze neza cyane aho uherereye hose. Uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abakobwa bibaza ibibazo byinshi cyane, ati mfite umuntu turi gukundana kano kanya kandi ndifuza gusohokana nawe, niwe nshuro ya mbere ngiye gusohoka, ese ndabyifatamo gute, ese ndambara iki, ese ndakora iki kugira ngo mu by'ukuri iyi date yanjye ntibe iya mbere kandi ntibe iya nyuma, niki nshobora gukora uyu munsi. Uyu munsi rero ndagira ngo nkubwire tips ushobora gukoresha kugira ngo umusore wagusohoye uyu munsi agumye agire curiosity yo kugira ngo akumenye ejo cyangwa ejo bundi, bitazagarukira gusa kuri iyo date ya mbere. Niki rero ugomba gukora uyu munsi? Niba umusore aguhaye date akakubwira ati tariki n'iyi n'iyi turashaka kugira ngo tuzahure, kugira ngo tuganire, turebe yuko uyu mubano wacu ushaka kwegera kure cyane, mwakubitiranye se kuri gas station cyangwa se mwakubitiranye mu soko, mwakubitiranye se kuri social media, mwakubitiranye ahantu hose mushaka kuba mwarahuye, muraganira, mumaranye iminsi, ariko uyu munsi niwe munsi kandi murumva koko mu by'ukuri arakunyuze ndetse nawe uramunyuze. So uyu munsi rero nicyo kibazo, ti ndakora iki, ndabyifatamo gute, niki nshobora gukora? Dore rero ikintu ugomba gukora. Niba umusore yaguhaye date, making sure yuko uwo musore aza kuba ariwe ushinzwe ibintu bya transport aho mushobora kuba mugomba guhurira. Niba akubwiye ati turagenda aya masaha n'aya ngaya, make sure uba uri ready kuri iyo saha. Ikindi umenye yuko niwe uza kukudeplasa akujyana aho mugiye. Si byiza yuko ufata tiririri indege cyangwa se ufata ikintu, ariko handa bivugira niba muri mu mugi umwe cyangwa se muri mu karere kamwe. So reka uwo musore akore ibintu bya transport aba ariwe ukugeza aho agomba kugira. N'ikindi aho mugiye kujya ni byiza uko mubiganiraho. Iki ni ikibazo gihura n'abakobwa benshi kuri first date, ugasanga bahuye n'ibibazo bikomeye cyane. Iyo uri gukundana n'umusore ni byiza yuko niba aguhaye ahantu mugomba guhurira kuri date, ni byiza yuko mushaka ahantu hari public. Ntuzagende ahantu hihishe, ntuzagende mu mazu utazi, ntuzagende guhurira ku nshuti ye. No, niba ari date ni mushaka ahantu hari public, apana ahantu hihishe, kubera ko ejo cyangwa ejo bundi hari ibintu bishobora kuhabera bitari byiza kandi bitari mwateganyije. Ni byiza rero yuko wowe mukobwa ubiteguza umusore mubyire clue uti ngewe kabisa nkunda restaurant runaka, nkunda ahantu runaka hameze hanaha, nkunda ibiryo bimeze ibi n'ibi. Ntumubwire exactement uti nkunda kuri hoteli runaka urivuga izina, ariko mubwire ibiryo ukunda, ureke umusore we wenyine aba ariwe ushakisha aho hantu, making sure yuko aho hantu ni muri public. Ntimugende ahantu hihishe kubera yuko ibigeragezo bibaho ari byinshi cyane. Ku munsi wa mbere rero ntushaka kugira ngo uhate ibara, ahubwo urashaka kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi uwo mukungu abone yuko ufite wiyubaha bikomeye cyane. Mugende muhurire ahantu hagaragara, hatari ahantu hihishe. Amarangamutima aba ari kwirukanka cyane, ugasanga umenyanye n'umuntu mukubitanye nawe 2 mois cyangwa se ukwezi kumwe, ntimwari mwamenyana mu by'ukuri kuri date ya mbere. Rero gukora ikintu kitari ngombwa kuri uwo munsi ntago biba byiza, ari umusore akucishamo ijisho n'umukobwa nawe n'umukobwa nawe akagenda ababaye, kubera ko hari ikosa ryabaye kuko mwahuriye ahantu ashobora gutuma habaho tentation nyinshi cyane. So making sure yuko mugenda ahantu hari public, wajya muri restaurant, wajya muri park, wajya ahantu utazi, amplis niba ari n'umuntu utazi utari wabona mukajya guhura, ntabwo ari byiza yuko agutwara ahantu utazi, kuko ntabwo uzi uwo muntu ni muntu ki. Ushobora kugenda akaba ariyo urugendo rwawe rwa nyuma, kubera yuko ntabwo wari uzi uwo muntu mugiye guhura uwo ari we. Ni byiza rero guhura n'umuntu ahantu uzi neza yuko hari public.
Ikindi kintu niba mwahuye irinde gufata ibiyobyabwenge cyangwa se ibintu uzi neza ko ushaka gukora ushaka kunywa bigatuma uta ubwenge hakabaho igikorwa kitari ngombwa ko kigomba gukorwa kuri uwo munsi fata niba ari na vin ntufate ibintu byinshi cyane gerageza ufate ikinyobwa kitari cyinshi cyane ku buryo cyatuma uta ubwenge ugakora ibintu bitari ngombwa. So ni byiza rero kwitwararika mu byo unywa cyangwa se mu byo urya ukamekinga sure yuko ari ubuziranenge ku mubiri wawe muri ako kanya. Ikindi kintu kuri iyo date gerageza ube umuntu utega amatwi, be a good listener. Ntiwihererane ijambo gusa, hereza mugenzi wawe opportunité yo kugira ngo avuge umutego ugutwi, kuko burya ni byiza yuko mu participa mwembi iyo muri kuganira. So ntihagire umuntu wiharira ijambo, ahubwo mwembi mugende mu ukundi iki, utuye hehe, umuntu ki, you know, muganire ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko utege ugutwi cyane, uganire ntiwihererane ijambo. Ikindi ambara imyenda uzi neza yuko uri comfortable muri yo, aho kugira ngo wambare ibintu uzi neza yuko bishobora kugutamaza. Urugero, ntago uri umukobwa, ntago umenyereye kwambara inkweto ndende, donc kugira ngo uhe uwo muhungu umwemeze muri makeya, ukagenda wambaye za nkweto wumva utari comfortable muri zo, bishobora kugirira ikibazo, cyangwa se wambaye imyenda nayo kwegereye cyane, cyangwa se utiyumva yuko urimo comfortable. Kuri njyewe wambaye jeans nziza ukumva irakubereye, cyangwa ikanzu nziza ukumva irakubereye, ikintu kikurekuye apa ni ikintu kigufashefashe cyane. Ni byiza kugira ngo uganire nawe wumva yuko umubiri wawe uri comfortable, uri aleze muri makeye. So aho ngaho imyambaro ukabona yuko wambaye neza, uri comfortable. Makeup nazo gerageza wambare makeup uzi neza yuko ukunda kandi zitari nyinshi cyane. Niyo zaba ari nyinshi ubimenyereye, hari abantu babifitiyemo inararibonye mu kwisiga ziriya makeup, niba uzi kubyisiga neza c'est bon, nabyo wabyisiga, ariko niba utari wabimenyera ni byiza kwisiga ibintu bikeya byatuma uba comfortable cyane muri uwo mwanya. Niba murangizanyije iyo date yanyu, ni byiza yuko ureka umusore wenyine akubwira ati ese tuzongera tubonane ryari, cyangwa se bimeze gute. Wowe mukobwa ntabwo ari wowe uhita ubwira umusore uti nizere ko tuzongera kubonana, kuko aho ngaho kuri we yumva yuko uri desespere. Kubera iki wisabiye date ya kabiri? Reka umuhungu aba ari we wenyine ubyisabira, cyangwa akubwira ati ndabona twagiranye ibihe byiza cyane, let's try another day, reka tuzahure uyu munsi n'undi. Ya ni byiza cyane. Ya ikindi kintu navuga aha ngaha, ndabizi yuko biba bigoranye cyane, ariko niba musore ari we usabye yuko mutandukana, ni byiza ko mutandukana. Hari igihe usanga umusore akubwira ati se dushobora gutahana iwacu, cyangwa se dushobora kujya muri hoteli. Make sure yuko ni umunsi wa mbere, ntabwo ari icyo gihe cyo kugira ngo ujye gutahana n'umusore iwabo, cyangwa se ugende muhurira ahandi hantu. Nibura fata iminsi 90 kugira ngo ubanze ujye kuri uwo muntu umumenye neza 100%. Fata igihe cy'amezi 3 kugira ngo umekinge sure yuko uwo muntu koko ari wowe umukwiye, cyangwa se awe nawe agukwiye. Si byiza rero kwihutisha umubano cyane kuri mukimenyana. Ni byiza kubanza kumenyana by'ukuri kugira ngo umenye uti akunda iki, yange iki, niki kimunezeza, niki kimubabaza. Donc mukamenyana ibintu biri deep kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi mwongere musubirane. Nifurije rero buri muntu wese waba witeguye kujya kuri date, kandi nkwifuriza kugira ngo umubano wanyu ukomeze neza, kandi mukundane. Nicyo nabifuriza gusa kuri uyu munsi.
Naho utarero Imani barinda aho muri hose nizere ku kiganiro cy'uyu munsi cyabanejeje niba bikunejeje ntiwibagirwe kuma thumbs up kuri video ikindi subscribe kuri channel yanjye ikindi sharinga video zose mba nabahaye kugira ngo zifashe n'abandi bose naho utarero Imani barinda aho muri hose cyacao.